umugore nkawe umukobwa nubatse ndashaka umuhungu mwiza kandi ubwo aracyurwa n'abahungu bandi wasambana bucyo karekeraho nakayoga nukosha ngaho mbwira ko wasambana buke igihe bigeze iyo ngiye asiga nakayoga nukosha ibi murakora kugira ngo mubeho nange mfite abana banjye barakora kugira ngo bambesheho singikora bambesheho se bate ibyo bibye aho bakora twashingira ko wowe ugashaka umugore mwiza kandi uri ikigoryi niko umugore w'ikigoryi nawe ashaka umugabo mwiza ibipumbafu byombi imenye ubwawe ube mwiza nk'uko Imana ibigushakira Cheetah Magic kuki se batandukana bigeze se bashingiranwa bashingiwe nande ko bahuriye mu muhanda padiri cyangwa pastor ko bahuriye mu muhanda niho bavukiye umugore nyina w'umukobwa yambaye utugera hejuru y'amavi azigisha umukobwa we ngo se bahate arasuzugura umugabo ngo abagore bahawe intebe uwo mukobwa azubakate azigishwa nande gikitsimo zisenyuka ni kuko ubundi umwana yabyirukiraga iruhande rwa nyina akaba kwa nyina ntagiye mu ishuri akigira kuri nyina ibyo akora akabireba agakurira muri byo agahunguka akegera se sakake akareba uko sakora uko aragira inka uko azorora uko ajya ku rugamba uko ajya mu itorero agakura ari umuhungu none ubu ngo umukobwa najye mu itorero najye kuragira inka najye ku gasozi azakora ibyo ku gasozi uko agiye mu ishuri sarika kubakuru kuko yiga kumenya no kwandika akamenya kompyuta mu rugo babyigira he imuhira mu ishuri ariga kuzabona amafaranga azayabona ariko kubaka urugo no mu ishuri ntihigisha kubaka urugo higisha kuzana amafaranga bagakira bakagira imodoka ariko ari ibisazi bibiri biri kuri umwe ngiki gituma ingo zisenyuka ikintu kigira iyo kiva hari abavuga ko ari uko ari umuco watakaye umuco se si ubwo buryo se none se uburabuze umukobwa kujya mu ishuri byashoboka nahitemo kujya mu ishuri nahitemo kujya kuguma iruhande rwa nyina byashoboka byarapfuye byararemaye byararangiye ni ishuri ishuri ryigisha ikituma ukiri ukagira amafaranga ntiryigisha kubaka urugo urwo ruzakomera ryari iteka ryose ruzasenyuka rurinda igihe Imana izana ubwami bwayo butazaba mu ibyo ngibyo ubwami bw'Imana buhari bwose ko numva nabwo mutabwemera bwarapfuye nabo ariko icy'Imana ntigipfa igihe kizagera ikishyirireho kuko ni Imana si umuntu ubu cyo nigisha abantu ndabigisha kumenya Imana iyo ari yo si ukumenya ubwami si ukumenya repubulika no ndabigisha kumenya bakazajya mu bwami bw'Imana naho iyi si yo aho mugana ni mu kuzimu ariko hari amadini atwigisha kuyoboka inzira y'ijuru ntibagikora ibyaha ayo madini mbwira idini ifite abantu batagikora ibyaha gikemo yimbwire kandi ni menshi mbwira itagikora icyaha numva umuntu ari intunga atari intunganye yinyimbwira iyo dini nyigemo narayibuze mfite idini yanjye ni bibiliya kandi uri umudivantiste umudivantiste ubudivantiste ni indangamuntu waba mwese utagira aho ubarizwa ntubure gahoro ubudivantiste sinshaka kuba gahoro nkagira aho mbarizwa ariko ideni yanjye ni bibiliya ubwo si uguta igihe mu badivantiste se fari none igihe ndaha ngomba kugira aho mbarizwa ntabwo ari uguta igihe
nkagiraho mbarizwa hahanga hazashiraho hagiye gushiraho ariko nifitiye bibilia injyana hatazaba nka hatazaba ibisore nkamwe ibisore bisamba na bisi bimwe nzoka biryana ariko nabyo dukora ajeke kanuko mvugo siyo ngiro ubwo babuze ngo mvugo niyo ngiro none rero ngiki gitume ngo dusenyuka ngo kugira ngo zidasenyuka tuzakora iki reka gukorera amafaranga urabaho ntago wabo birakomeye urugo rwakomera gute nta amafaranga nirwa nyise byose nkubwira iki ni gihe kiki cy'amafaranga shaho si gihe cyo kuba ku rugo kandi nibyajyana byombi umuco wo gucana none rero hitamo kutagira amafaranga urapfa ntabwo wabo nutagira amafaranga ntuzuba ku rugo nugira amafaranga ntuzagira urugo gucana inyuma mwebwe bo hambere byabaga byahozeho cyangwa byahozeho ntagiye bitabayeho gusenyuka ariko ntibyari bikabije uko tugira amajyambere tujya mu mihanda tujya muri za etage niko n'ibintu birushaho kuba bibi zarasenyukaga na kera ariko kuri speed itari ya none tiba kubeshye ngo ntagiye zitasenyukaga ariko kuri speed itari ya none speed y'abasore yanyu siyo yacu mu gihe cy'ubusore bwacu yacu ari very low yanyu iriruka mu kirere ngo twakora iki yumva ni igihe cyageze cyabyo ntabwo wakireka ntabwo wakwihindura ngo ugire ubusore nk'ubwanjye nk'ubwaso no kuko numva kubaho biciye intege umuntu mfare uki intege hari izo wari ufite se ngo nkuko wari umuntu se n'ubundi ko waraga koko none se paste iyo ugereranyije ukareba uko ubuzima kera bwari bumeze mu gihe cyanyu wenda mukira abasore n'uyu munsi birapfira he kubwi ari koko speed zitari zimwe imyaka uko igenda ubu namwe speed zanyu abo muzabyara speed zizaba ziri iyo ngiyo ntabwo muzagira za same life no tubasha kugira life ya so na nyoko bakira abasore isi yararangiye ntitwabimenya irarangira ya ngo yararangiye irangiye ukabukiriho isi kwigizwe n'abantu se utakiriho yabaho injiji mbona akanyagwa ntasibaho abahawana abantu nibo bagize isi isigize abantu iyo rero bapfuye batyo sinapfuye no mu idini ubu ndabigisha ko bata igihe tuyavemo tuyavemo ujye hese ni igihe cy'amadini akora amahano abeshya abantu ni igihe ni tayimu tayimu iyo igeze umwana aravuka cyangwa nyina agapfa tayimu niyo idukoresha si twe tuyikoresha none rero ubu muri ye murabaza muti ingo zakira zite nibashyireho amashuri yo kwigisha uko ingo z'abantu si n'abanyarwanda zubakwa ese mbwiraho zidasenyuka muri amerika ntizisenyuka zirasenyuka bikubye izacu inshuro eshanu ibyo wari ubize wagiye muri amerika wamara igihe hari umugabo hari umugore hari umwana bose ni shefu mu rugo ariko mu rwanda haracyari akantu nubwo zisenyuka si nko muri amerika no muri amerika ntazo ntazibaho ubwo mwebwe ibanga mwakoresheje mu kubaka urugo ni irihe nibura muri h'abanyarwanda ndwubaka kandi nanjye nduwiki gihe ubujiji burakajya uganira namwe ni uguta igihe ngo yuko ndi pasitoro no tayimu abapasitoro ibyo bakora biragatsindwa numvaga ari abantu nibura bagerageza reka da murapfuye ngo duhagarare kuri uyu ruhande kuri bibiliya nibo bayitwigisha nicyo kibazo ntiboneye ibyago bakayicurika uko bayibabwiye namwe muti amina ngo ni iki gicuri icyo mutazi bavuga ko bibiliya ntifite uyigisha yahumetswe n'imana ari gushyirwa mu cyongereza mu kinyarwanda n'abantu ushaka
si imana yaje ngo yishyirire imana ije ikikorera ukayireba wapfa nta munyabyaha ureba imana none kemera gukoresha igikoko aho imana yavuze ngo ntukibe umuntu akavuga ko wibe kugira ngo uramuke ari pasteur ubivuga se none se mbwira aho batiba umunsengera mbwira aho batiba muri ayo madini kandi barigisha ngo ntukagirute ntukibe ntibiba ntibarwanira mu mafaranga ntibicika bayiba yayandi mutura kandi araba pasitoro ubacu ko ntarabibona uri padiri se kuri ya kubaza padiri arabikubwira mbaza je pasitoro ndimo ndakubaza ko ntari niho mubereye ibicucu mukaya baha ngo babasabiye kujya mu ijuru nta muntu usabira undi kujya mu ijuru imana niyo isanga umuntu ikamwiyigishiriza dusaba batagatifu dusaba dutakamba nta mutagatifu baho hariho Yesu gusa abatagatifu ubwo ninde utakoze icyaha muri abo batagatifu baratagatifujwe ariko nande n'imana ite inyuze mu bantu mfumfu kandi abo bantu ari bo bakora ibyaha ariko ntabwo ari bose haba intungane oya ubwirwa ni iki vugutse simbikora ujya mu by'abandi ubuze ibyo ntekereza nzi ibyo utekereza uje mu byanjye utese tureba ibikorwa cyangwa imikorere ibikorwa se ni kwa gutekereza kwawe ibyo tubona hanza oya ye uhabona ibicisha ngaho mbwira ibyo ubona hanze aha urugero urabona ko nk'iyo ibyo ubona i Kigali byiza bitari mu icyaha bitari mu bugome mbwira icyo ubona i Kigali hari nk'abantu bakora ibikorwa by'urukundo kugira neza ndagukunda kugira ngo ngire icyo nkubona aho sha ni inyungu zanjye ubu ngubu mwaje kwa mpyisi se icyo mushakaho ni iki si ukugira ngo uzahembwe mpyisi akubwira ibintu nange ni mu nyungu zanjye ubuze nimugenda mwamamaza mpyisi ngo nagiye kwande kwa mpyisi mva inyungu zanjye ushaka kaba icyamamare ariko se pasiteri wenda reka tubigarukeho hari abantu bajya bakwiyitirira bagatani ko ngo Ezra Mpyisi harimo ibyo ba wavuze ngigize inyungu zanjye kwa kundi nk'umuntu ajya nko kuri izi nombuga nko nabo zigezweho akandika akantu gasekeje ati Ezra Mpyisi ujye tubona nawe umva ntiwumva inyungu zanjye se sha nkamamara ubu uri mu nyungu hindi mu nyungu zanjye hanyuma Mpyisi ugira ngo ubu ndapfa kubakorera gusa ararara ibyo nabazaga ngo umuntu sha ntabwo ngo ukorera hatarimo wazana umugore utemera ko muryamana mukabana mu nyungu zande zawe nawe mu nyungu ze afite icyo agukeneyeho nawe ufite icyo umukeneyeho nguwo umuntu sha none pasiteri Mpyisi hari aba pasiteri cyangwa se insengero cyangwa amatorero cyangwa amadini asigaye asezeranya abakobwa batwite ubona uriya muco ubona gute ku giti cyawe ninde udatwite se ninde udasambana ahubwo uyaratwite undi nawe ejo azatwita ahubwo avuga udasambana ninde mukobwa udasambana muri iki gihe ninde gahungu kadasambana muri iki gihe ngaho mumbwire vuga utige uyu kuko agenda umugabo ntabwo umugore wawe sha ararara uramurebye uramubona hari umugore umwe hari umugabo unyurwa n'umugore umwe bibaho mu Rwanda yego tawe uyu nguye anyurwa n'umugore we gusa ubikwirwa n'iki yabyivugira nuko twasezeranye wabimuvugira amagambo gusa none se zasenyuka simpyiti wabasezeranije zikase hanyuma busezeranye se izidasenyuka nizisezeranijwe na Yesu usezeranijwe na Yesu si Yesu nutagisambana uramubona he ngaho munshakire ariko ubundi niki gitera ubusambanyi nuko twabaye nuko twavutse Adamu yarasambanye yakoze icyaha nirwo rubuto batubwiye tumura mvuka ndi mwene Adamu ufite kamere yo gukora ikibi icyaha nta buryo bagihunga you inherited it from Adam
soko kuruza wawe biburuhererekane so na nyoko bavukana ko kabuto babyara ko kabuto na ubyara ko kabuto yigitume ngo dusenyuka waje kudukiza ko kabuto ni Yesu ibyo gusezeranya abakobwa batwite wowe usanga nta kibazo kuko ni itorero ikibazo kiriye itorero ryawe ahubwo vuga uti sezeranya reka gusezeranya abatagisambana urababona he wababwirwa n'iki se yine none se aza kubwira ngo dasambana sha wowe umukobwa twite ushobora kumusezeranya umukobwa twite ukabimenya atwite adatwite namusezeranya byose ni zero uramusezeranya twite ruzasenyuka uramusezeranya twite ruzasenyuka ngo ratwite sharko namwe muri bicucu abakobwa bafite ikibazo aratwita karayiteye agahungu se ko katatwita yabwirwa n'iki niba ari wowe imuteye oya mbwira ko yayiteye ahaga yiteye ako gahungu se ko utagaciye ubwo niki wabwira pastor rero banga oya mbwira ko gahungu ko utagaciye uciye agakwabwa koko ko kasami agahungu se nako karasama dekada karazicomeka kakibera barangiza ngo agakobwa ntugasezeranye karayiteye se pastor wanga gusezeranye oya kayiteye karayiteye kwako gahungu utagakurikiranye urakabwirwa n'iki n'izuba pastor wanga gusezeranye umukobwa utwite wamubwira iki mfare kumusezeranye se biramukiza kuba uko yabayeho ugatsindwa umusezeranye utamusezeranya ni bure kora abajya bagira se hazamo amafaranga akavuga ati ntacyo turadohora turadohora kubera ko bagize uko bamugenza baramubwiye ati urabona imyiteguro sindebe utwite ndebe utagisambana utakiryamana n'abahungu uramubwirwa n'iki na ubundi yasamye kuko bo ni problemi y'abakobwa barasama umuhungu ntagira ate ntasama kuki wanza gusezeranya umukobwa umuhungu yabona ako ataratera inda ukabasezeranya kandi basambana kuko umuhungu ntacyabikubwira ko yagize ubwo buryo iyo rero icyo ni problemi y'umukobwa n'iyo umuhungu biranyuranye agahungu niko kajya guhenda umukobwa ushaka kukurongora ntabwo ari umukobwa uzavuge ngo ndashaka kundongora ninde ubivuga umuhungu ni ubivuga n'inshingano ze ninde wubaka urugo akazagira uwaruzanamo umugabo ni we wubaka urugo akazanamo umugore ubundi bagahuza imbaraga bakubaka yego bahuye ariko ariko afite undi wamuzanye agira hamucyura niwe utanga inkwano icyo ni ikibazo cy'umuhungu icy'umukobwa ni ugutwita kera niko byabaga bimeze ariye bitabayeho buri cyose hari uwo umukobwa ariwe wajyaga gusaba umuhungu se bajyaga iwo umuhungu uko bajyaga iwo umukobwa isugi uyibwirwa ni iki nta gihe isugi yigeze ibaho n'ubu ntayiriho navuga nti ndi isugi ariko ntuvugire undi uravugira undi suri we wabibwirwa ni iki jya uvuga uti jye ubu ndavuga ku giti cyanjye nijye wabivuze nijye wabikoze nicyo gituma mbabwira ukuri nzasubiraho none aya madini mpyisi aya madini ubwo tuyafate gute ntadi mfuye ndakubwira idini yanjye idini nkuyoboraho ni bibiliya nta dini y'umuntu nta dini iyo ari yo yose ibaho hariho ijambo ry'imana hari imana iriho n'igitabo cyayo umva icyo kivuga urakiga se kugenda bakareka ririya ni ishuri sha kugenda ku cyumweru padiri akavuga nawe utamina heru y'ugataha ririya ni ishuri ni ishuri koko yego ni kiliziya oya ndakubaza ishuri icyo rivuze ni iki kandi warigiyemo batanga inyigisho niko mbikeye oya mbwira ririya ni ishuri ziriya ni inyigisho ikaye wandikamo irihe kompyuta irihe tubifata mu mutwe ararara kuki ibingiye utabifashe mu mutwe shaka kuki wagiye mu ishuri ukandika
Wicho tagiye ngo bifate mu mutwe wa yakuruhugurikaye ugura computer. Nabyo tujye tubyanye. Kuki wagiye ukamara umwaka ukamara wa kabiri ukamara wa gatatu? Baguha ikete. Nyuma y'icyumweru. Oyi. Ararara. Arkusha baba beshe mwemere ngo muri mwishuri rya bibiliya koko. No guhinga birigwa. Hanyuma abahinzi babikora. No kwambara inkweto birigwa. Ariko iby'Imana ntabwo byigwa. Uragenda ukumva icyo akubwiye akubesha uti amina. Akubwira ukuri uti amina ugataha. Nawe ukajya kubwira abandi ibyo yakubeshe. Ikinyoma kigakwira isi yose. Nawe none ubutubeshye. Narabeshwe ndabeshye. Igihe kiragera nicukurira muri Bibiliya ndimenyera ku giti cyane. Hanyuma imbere y'imbaga. Ijoro n'amanywa nimenyera Imana ku giti cyanjye. Mbikuye mu gitabo cy'Imana ntabibwiwe n'umuzungu ibyo nabwiwe n'umuzungu ndabita waheri nige na bibiliya yanjye sije n'umuzungu sije na misiyoneri no nayo kufata iyo bibiliya akaba ari umuzungu wayanditse nkamenya igitabo cy'Imana kiri mu bibazo none se ntimuvuga ngo Imana yabyawe n'umuntu yarabyawe ntiyaremwe koko umuntu akabyara uwa muremye ariko muko uzi ko muri ibicucu ubu wabyara sosha uri kumva bidashoboka ngongo umuntu yabyaye Imana wabyara so bikiramareye oya yambwira wabyara so ngiye nuko ntari Imana ariko bikiramareye yarabikoze kandi bavuga ko ari amayobera matagatifu ubwira Maria yari umuntu yari Imana ati ya ariyo ya muremyi Imana nyine so yarakubyaye mbwira uko wa mubyara n'urwo Yesu yavuye he oya mbwe ya mfo ngwino bibiliya irabikubwira sha bitubwira ngo yabyawe Imana Maria akomoka kwa Adamu ntubyemera yego ni muri abakirisitu yego aba we n'umukirisitu gatolika niko baba no kuvuga ngo mbese muri make nyine yose amadini yose y'abakirisitu niko avuga ngo Maria abyaye Imana. None ndinde wamubyaye. Mbese inkomoko ya Yesu ni iyihe nyayo? Inkomoko yande? Ya Yesu. Cyangwa Yesu. Wamenye inkomoko y'Imana sha. Nta muntu uzi inkomoko y'Imana. Imana ntibyara irarema. Yaremye Adamu yo nta wayiremye. Nkubwira Imana. Yo nta ntibyara irarema. Abakristo bagomba kumenya iki? Kumenya yuko Imana itagira uwayiremye, itagira uwayibyaye. Ntigira intango, ntigira iherezo. Yesu akaba umwana w'Imana ate? Icyo ni ikinyoma, ntabwo ari umwana w'Imana. Ni Imana, Yesu. Ngo hari Imana akaba na Yesu. Nyina ni nde? Bikira Mariya. Apana Bikira Mariya n'ejo ndi. Uzi ko muri ibicu. Kandi ngo mwarabatijwe mwitwa. Bakana baba batirije iki utazi inkomoko Maria ni mwene Adamu waremwe nande n'Imana Imana ntigira uwayiremye yigize umuntu ate kubyarwa n'umuntu nibyo twavugaga birashoboka se ko umuntu yabyara Imana Imana ntigira uwayiremye Adamu yararemwe yabyara Imana ate mu buryo bw'umwuka wera Mwuka wera ni Imana nawe ni batatu hari data wa twese na Mana na Mwuka wera iyo uvuze Imana gusa utavuze batatu ntuba wujuje Imana Imana igizwe n'ubutatu butagatifu urabwemera mu badivino mvaga mutabwemera si bwemera temera bibiliya ni ibimbwira saba divacho zit no nabo ntubemera Hemera umuntu ushaka nemera Imana n'igitabo cyayo si ukunsha wajya utazangarura bazasha kumana umuntu uri wica ntawuhamuca kumana umuntu ni wuhica ntawuhamuca ntibishoboka ari umukristo woroheje abivuze ngira ngo bamuce mvuga ibicucu aramuca hese
haraho yarafite yarari ucha ikanisa nta kanisi baho umuntu ambujije gusoma bibiliya abashiye ariko kujya imbere y'ikoraniro y'abakristo ambujije kujya imbere yabo batindi ndaje imbere y'Imana nkiganira nayo muri bibiliya sinkaganira n'umuntu Nalese kuganira n'umuntu bibiliya si y'umuntu apana ni y'Imana nkamenye ibirimo biri by'umuntu ugageze mu kinyarwanda gute yashyizwemo n'abantu barangira bashyiramo amafuti ayo mafuti naragiye nkayabonamo reka nkubwire bibiliya ivuga ngo muzane icyacumi n'amaturo ibigega byanjye byuzure imyaka nibimara kuzura nkareba yuko byuzuye nanjye ndabaha imigisha bakavuga ko ari Imana yabivuze Imana iracuruza Imana iracuruza biri muri bibiliya ibyo byavuzwe n'Imana se ni wa muntu wayishyize mu ndimi none se pastor igiteye amatsiko ko iyo hari kuba gahunda y'amaturo bavuga ati dutura Imana ibyo dutunze Imana biyigeraho batuye papa na padiri na bishopu ntibatuye Imana Imana reka nkubwire n'indu yarya n'indu yakira papa yarya ate nta muryango agira ntarya yambaye yambarika afite abagaragu abahembiki ntabwo bahemba umushahara oya aha umfare abo bamukorera kubusa se nesa padiri barahe abo bashunga papa ntibarya bararya ntibagira amazoba ntibagira aho baryama amafaranga ava he si yayandi mutanga iyi kampuni mukorera ntibiba nibande biba sase mwebwe ariko shaho ariko ntabwo ari abantu bose barimo bamwe na bamwe vuga uti yewe nakubwiye kujya mu by'abantu bibwirwa n'iki vuga uti yewe sinibo iby'abantu bigiye mute iby'abantu bigiye mute iby'undi n'iby'undi iby'undi n'iby'undi mwambajije igituma ingo zisenyuka igituma ingo zigira zite zisenyuka ninda nini ninda utayifite n'ugushaka kwambara neza n'ugushaka agakobwa kakarongora nyuma y'icyumweru ati tugabane kandi ntacyo yazanye icyo si ikibazo ninda nini none se ninda utayifite ararara Ni burase ni gute twatabara imiryango mishya igiye irimira vuba. Urayitabara kandi nawe uruwo. Nawe gutabara uhari. Nawe. Indi utafite idaninize. Use nawe nuko. Yewe igituma ntandukana nawe. Nakubwiye ko ntari uwa leta. Ntari uwa idini. Ndi uwa bibiliya. Uze rero nkwigishe ukuba uwa bibiliya. Ukatandukana n'abandi. Twigishe pastor. Uze nkwigisha bibiliya si nkwigisha ibyanjye ndakwigisha iki bibiliya si nkwigisha iby'idini no ndakwigisha bibiliya igitabo cy'Imana nkubwire n'amafuta kirimo harimo imvugo ya satani muri bibiliya ni nk'ayahe makosa cyangwa si imvugo zidahwitse ziri muri bibiliya kubwira se Imana ira uri ufite iduka ry'imyenda wampa umwenda wawe ntaguhaye amafaranga ntabwo byakunda Imana nayo iracuruza sha ngo muzane amafaranga n'icya cumi n'amaturo nanjye mbone kubaha iki mbone kubaha imigisha imodoka mbahe amazu meza ese ubungubu kuki mudafite imodoka yawe ngo ugire imodoka ebyiri ugire ngo ugire inzu y'inyarutara amashaha ni kuki ariko burarwana nijoro n'amanywa uticyamenya nayimbwa nkayiba nkakiko ubu mwese muri abajura ni kuko wabuze uko wiba ariko ubonye uko uko utuma ugira iki kujyana n'inyarutaramo wakwica umuntu umuntu noneho ni mubi No, nta muntu ni ibikoko ni igikenya ni ibikoko nta muntu namshyisarimo kuki Imana yaremye ibikoko rero Imana ntiyaremye igikoko sha
yaremye umuntu mwiza imuha umudendezo awukoresha nabe ibyo se murabizi ire mu muntu yahumekeye mu bwonko bwe ikitahumekeye mu nka mwihene ihumekera mu bwonko bwubasha bwo kumenya ububasha bwo gutekereza ububasha bwo guhitamo umudendezo utavogerwa nguko ko Imana yaremye umuntu umuntu uwo mudendezo awukoresha nabi amadini menshi kuko afite umudendezo we pastor amadini menshi ntiyemera inzoga zifatwa nkaho ari icyaha kuzinywa cyangwa se ari ikintu kibujijwe inzoga zifatwa nk'icyaha wowe inzoga uyita icyaha cyangwa se icyaha ngese icyaha nuko uwo nguwo uzapfurapfuye akanyagwa ikintu nwa kigatuma utukaso ikintu nwa kigatuka utuma umukuru utuka umukuru w'igihugu sha ngo si icyaha ikintu umwe ukambara ubusa ngo si icyaha urumva uyu mugabo Ah, nakayoga nuko sha ngaho mbwira ko wasambana buke igihe bigeze iyo ngiye asiga nakayoga nuko sha aramugaho heretse kuganira avuga ko umuco wo kwiyakana atawemera mu kwinganiza wavuga ko bidashoboka kwiyakana mfatiye kuri ibyo ngibyo bivuze umva sinabona uko mabwira uribuza suriho uri icyo ngicyo kikazambana kikagenda gityo kikamwizoga kikagenda gityo hibuzuriho nturiho hibuzuriho uzi ubwenge uzi gutandukanya ikibi n'ikiza none uravuga ngo gusambana si icyaha kunywa akayoga si icyaha urugura umuntu se uri igikoko uri inka uri ihene uri intama turi umuntu zo zikaba zizira iki nazo ko zaremwe n'Imana oya byaremewe kuribwa no gukoreshwa ntibyaremewe gukoresha kandi abadivari inka yawe kandi abadivari byo mutemera ko abantu babirya inka yawe urayikoresha tigukoresha none se kuki abadivari byaremewe ngo ubikoreshe ko mutemera kurya inyama hari inyama mutemera kurya fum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 f
yebo wari uhari mbese biranditse muri bibi reka nkubwire ubi yaba nari umusinzi mwasangaga muzi ko ndu umusinzi twavuga ku ngingo yo oya mbwira ko mwasanganga wanga gakeye tushaka oya kabone numu na wanga gakeye ariko ngasinde kuva kero kiri muto ntabwo twari narayinkwaga igihe kiragera bibiri iranyigisha ndayireka narasambanaga bibiri iranyigisha ndabireka icyo ntakoze nikize biryo ukora narabikoze byose ariko igihe kikagera imana ingirira neza injyana mu gitabo cyayo ubwo byagenze gute ntako byagenze niko nabigushaka ariko warayinaniye niko nawe kubwira niko igusanga iti mwana wanjye bukora biragukoraho umunzoko uzikoze bibi nabe wica umuntu uzikoze nabe kabisa wiba uziko wibye usamba nuzikusambanye ngicyo ngo nikibazo kizagukoraho ye inka ntibize ngicyo kizagukoraho ubwo ibikura hehe wabihawe ni warabivukanye Imana yabihaye Adamu murema barabivukana arayinanira n'ababyaye barayinanira baricana ukora ikibi uziko ukoze ikibisha mwaje hamuzi ko mugiye kwampisa inka ya telefone yirambwira ngo ndaje ngicyo rero ngicyo kibazo cy'umuntu mwaje hamuzi aho mujya twibazaga ziriya biri muranyoboza ndabayobora ubwo bwenge ufite ubwo biriya byatubuwe ni ibiki ntabibaho ni bihimbano kandi uvuze ko ni bihimbano nkuko na uhimbuka ajya kwiba ubwo bibiliya barayibeshye se abavuze bibiliya irimwe ukuri n'ibinyoma iyo soma ni hepaste niyo ngiye ariko nkamenya kuyijonjora sha umugore mwiza amenya kujonjora ibishyimbo akamenya ibiterwa n'ibitekwa iki gicucu ibitekwa akabirya ibyajya kuribwa akabitera ntazasarure ikigore cy'igicucu ubu muri ibicucu turabagabo ntimufite umva uri ikigabo ariko gisambana ubwo bugabo bwawe so bugutera sida sha so bugutera sida kandi ukagenda ubizi yuko ugiye kurwara sida sha ukanguka uziko kariya gakobwa karwaye sida ukasambana nako kandi ubizi umva icyo kintu cyitwa kumenya ugikomora he ku mana niyo yaguhaye ubwo bubasha bwo kumenya kwicyari kibi icyari cyiza ugahitamo ikibisha hari ibyaha byanditse hari n'ibitanditse ntabyo byanditswe mu bwonko bwawe ntibyanditswe mu gitabo amategeko y'imana byanditswe mu bwonko bwawe nakubwiye ko yagumekemo ibintu bine wari wumva pastor padiri ubivuga ububasha bwo kumenya mu bwonko bwa Adamu murema nawe urabuvukana ububasha bwo kumenya gutekereza guhitamo mu mudendezo utavogerwa ubu abana banjye iyo bakuze bafite umudendezo wabo ntabwo bakwiriye kujya mu idini yuko se ari ntabwo bakwiriye kuba abapastoro yuko se ari umupastoro bifatira iki nuko bifatira iki amahitamo yabo sha iki kintu mutazi gikomeye pastor nongeye kugaruka ku rugo muri iki gihe guhitamo umugore mwiza uzuba ku rugo twashingira ko wowe ugashaka umugore mwiza kandi uri ikigoryi niko umugore w'ikigoryi nawe ashaka umugabo mwiza ibipumbafu byombi imenye ubwawe ube mwiza nk'uko Imana ibigushakira bya bindi Imana yaguhaye ububasha bwo kumenya ko ari bibi ubisigeho nta bagore b'umutima bakibaho nta mugabo w'umutima ukibaho nabazaga abagore oya ni kimwe uko abagore ari babi niko abagabo ari babi ni kimwe none ibyo kurambagiza tuzabivemo mfore urarambagiza urinde suriho nese ngo paste umuntu utararambagije ntabahombye cyangwa nundi abari byabi urarambagiza icyo uri cyo wana ni imana urabizi kandi nawe
uzibi bukora kandi uziko ari bibi warangiza ugashaka umukobwa udakora ibyo bibi ko wese byakunaniye n'umuntu nkawe ugasanga ndashaka umukobwa utararyamana n'abagabo kandi abakoye warabamaze abakobwa warabamaze urumva buri muzima banza wimenye ubwawe ukire wikiza ku giti cyawe wowe urashaka umugore mwiza kandi utari mwiza banza wimenye uriyizi kandi ariko utinda ashaka umugore mwiza umugore nawe umukobwa niba atinda ashaka umuhungu mwiza kandi ubwaracyurwa n'abahungu bandi batari abagabo cyumve ubatuzashaka bameze bate abameze nkawe uzamubura se uko wananiye imana niko uzabona umukobwa wayinaniye umva izo ngo zasenyuka rero ngo zasenyutse zigeze zibaho se ni intimbu ya rongo y'indi ntumbi none rero mwabajije ngo igituma ingo zisenyuka turangize twe butinde igituma ingo zisenyuka nuko uri umuntu wahawe ubwenge n'Imana ibuhadamu arakubyara ubyara ufite iyo mibereho yo kumenya ikibi n'ikiza umuntu afite ububasha bwo kumenya inkari ifite ububasha bwo kumenya ikibi n'ikiza nkamenya ikibi nkanga nkagikora ngiki cyaha ku Mana yampereye ubwo bubasha kugira ngo menye ikibi impano ububasha bwo kukinesha kubuntu ntikigurwa ntigisabwa ni Yesu waje kugira ngo agorore ibya Adamu yagoretse Adamu yaremwe n'Imana ahemukira Imana ahemukira Imana Imana ntiyamureka Imana mana data wa twese babandi nababwiraga batatu bati kuko turemye ahemutse tumureke nibyo abanyarwanda bakuye ngo ibyaye ikibigirite irakirigata Imana ntiyaretse Adamu Imana isanga Adamu iramwigisha Adamu yemera kugaruka narahemutse ariko ibihembo by'ibyaha ni urupfu ubwo ni igihe ni ku Mana yabwiye Adamu ngo yasize igihano ubu se nkubwiye nti gusambana bizakuzanira sida nkabikubwira nti ubyirinde nyuma ugasambana ukarwara sida nicyo buguhannye naraguhannye mwana wanjye wirinde gusambana bitera sida yarateye icyorezo cyarateye usigeho buri munsi nkaguhana ukanga ukabyanga ugasambana ukarwara sida so waguhanaga niwe uyiguteye subiza abarenganye nindi uyiteye ni wowe wabwiwe wihitiramo sara kubwira ntaguhitiramo niwe wihitiramo n'Imana nuko yabwiye Adamu ntiyamuhaniye yihitiramo ku giti cye Imana irakubwira ntiguhitiramo so na nyoko barakubwira ntibaguhitiramo kandi ngo ari inzoka yamushutse inzoka se ni ari inzoka na data ugiye ku nzoka ute nkubwiye Imana nawe ukambwira inzoka ni ukuvuga ngo oya mbwira ukuntu utari muzima mu mutwe turaganira iby'Imana inzoka ikururuka mu gitaka hariya n'Imana ikururuka mu gitaka ko byanditse muri Bibiliya yego mva n'ibihimbano by'abantu iriya nzoka ntiyabaye tayo ni bakame n'impyisi mbese tayo umuntu niwe wihitiyemo reka nkubaze iyo nzoka yakubise Adamu ngo kora ibi ngo yamweretse oya mbwira ko yamukubise yaramubwiye cyangwa yaramukubise ngo yaramubwiye iyo ubwiwe hahitamo kubwiye cyangwa wihitiramo
kwihitiramo aho rero yabaye yo tanzoka niwe wihitiyemo ninzoka wayibwira uti ko mfite imana yandemye who are you talk ako ndakitsiyo zo kukayikubitsa kayica urambwira iki imana imana ifite icyo yambwiye none urambwira iki cyanya ni imana yange ko numva bibiliya yuzuyemo ibinyoma gusa fufufufu yanditswe nande yashyizwe mu ndimi mu kinyarwanda nande pisi nanwo nafashije abazungu kwishyira mu kinyarwanda wabafashije kutubesha ukagorora ikinyarwanda batubwo wishe bibiliya sime y'ibyari byo ntarayi ntaramenye bibiliya warubizi ko uri kwigoreka reka da mfora pumbafu se mwebwe murayise narimeze nkwamwe ngakaye kantu washyize muvuga uti aka nkaka naravuze ngo zokabwiye adamu ndabyemera ngo ninzoka yamubwiye ubusa ndacyabyemera no kandi rero ubyo arindiriye imyaka yose sinayirindiriye nari igicucu none se nari nyiga none se uhabwa icyate mu munsi umwe se uyayikorera oya yambwira ko uhabwa icyate mu munsi umwe umbwira ko wahawe icyete mu munsi umwe oya bitwara igihe kirekire ugira ute urayigira narigaga nanjye nk'uko wiga ukamenya iyi mashini kuyikoresha iyi mashini niyo gukoresha ni wowe uyikoresha niyo nyikoresha umva kandi niyo yagiye mu ishuri cyangwa ni wowe ni njyewe umva ntupfuye se ubwo noneho rero icyo gitabo cyagize ibyago Imana ifite mbese ni nkuko mfite ibyo muri abasore ndi umusaza none nahindutse umwarimu wanyu ari mwe mwagombaga kunyigisha mwabisoremwe ibipumbafu ariko dusangira ubumenyi kandi ufite ubunararibonye ufite ubunararibonye bitewe n'ibyo wanyu cyane ntabwo ari inararibonye sha nta nararibonye ngira utagira wavukanye kumenya ikibi n'ikiza nanjye ndabivukana wowe ubikoresha nabi igihe mbikoresha neza kuri pasiteri uziko inka ari inka none urigira nk'inka inkirate iramenya bavuze ikinyarwanda kibi ngo umutoza w'abantu ni ukuri abantu ntibatozwa barigishwa imbwa urayitoza inka urayitoza none ngo ryatorero ry'abantu bashyizemo ngo umutoza waba imigenzo ariko iratoza umuntu ntatozwa arigishwa hatozwa inka hatozwa imbwa wenda bagore ikinyarwanda ntibazi kwigisha no gutoza uko bitandukanye hatozwa ikintu umuntu nta si ikintu ni umuntu arigishwa kuko yahumekewemo kumenya inka yahumekewemo kumenya no icyo gituma itigishwa itozwa imbwa ntiyigishwa iratozwa kandi igatora ikabimenya ariko ikora nk'uko yabibwiwe ntiyihitiramo ntitekereza no none se pasite ko turi kumva byinshi uri kuduca intege ubu iyi si turayibamo gute mwari muri hose uca intege ntimura abantu muri ibintu nimuze rero kugira ngo ube umuntu nkwigishe bibiliya se tu none zo kuba ku isi byaba bimaze iki kuba ku isi ubwo byaba bimaze iki ku kwigisha bibiliya oya kuba ku isi ubwo byaba bizatumarira iki ejo hazaza ku isi ntuzi icyo bikumarira ntuzi uko nsasha kugira ngo nasaga ntiyampyese uzasaza uhinduka agakoko upfe ngiki kisi kumariye uzahinduka ujye mu gitaka bagutabe ngaya amaherezo y'isi ay'imana sayo izanjyana mu ijuru mbeho iteka n'iteka ngaya amaherezo y'isi urarya ibyayo ibibi ibyiza amaherezo ukajya mu gitaka pe mu gitaka wavuye mukakijyamo uw'imana ntazajya mu gitaka yesu yaje muri isi abyarwa n'umuntu atsinda ubumuntu kubera ubumana bwe yajubiye mu ijoro yajya kutuka kubera batubwiye ko atabyawe n'umuntu ubuntu yarabutsinze ntiyakoze icyaha
Ariko ratubwiye ko atigeza byarwa. Akora icyaha. Yagitsindiwe ni iki? Nta cyaha yigeza akora. Yagitsindiwe ni iki? Ni imbaraga. Yesu yaje kumpa icyo. Icyatumye atsinda ubumuntu bwo kubyarwa n'umuntu. Umfashe sha. Afite ubumanya bwe yongeraho ubutindi bw'umuntu byo kubyarwa n'umuntu. Ubumuntu bukoresha umuntu icyaha. Ubumana bwe bumutsindira gukora icyaha. Ndumva yemerera ko yabyawe n'umuntu. Nuza rero yabyawe n'umuntu. Ariko ahabwe insinzi yo gutsinda ubumuntu. Agira ubumana. Wabyawe na so na yoko. Yesu yaje kukuha insinzi yabyo sha. Ukora ibibi nk'ibyo so yakoze. Ntiwibe kandi so yaribaga. Ntusambane so yarasambanaga. Kicyo ngiyo kicyo bibiri iguhasha. Iraguha insinzi y'ibyo ukomora kwa Adamu no kwa so na yoko. Yabaye yabyawe n'umuntu kugira ngo akwereke uko utsinda ubumuntu. Iyo atabyarwa n'umuntu ntiyajyaga kuba umukiza wacu. Atwere kuko atsinda ubwo butindi bw'umuntu arazuka oya yigeze apfase nabwo yapfuye se n'ubu ngubu sha uko udakora ibyaha yapfuye ntapfuye bibiri ivuga ngo hahirwa abapfu bapfira muri Yesu iryo jambo murumva icyo bibiri ivuga gikomeye umusaraba ntuwemera umusaraba habambwa umubiri ntihabambwa ubwonko sha Kwa tubwiye uti muri Bibiliya harimo ibinyoma n'iki? Bigisha kujonjora Bibiliya. Bakamenya ibyo bakuramo bitari iby'Imana. Bakamenya iby'Imana. Kubitandukanya umvase bakamenya iby'Imana kubitandukanya n'iby'iki? N'iby'isi. N'iby'umuntu. Bitubwira tubikure mu pastor natwe abayisi. Mama we mama je rikabuje mu ishuri sha. Ibyo ngibyo bigombya ubu mfite igitabo nanditse sha. Nko mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kizasohoka. Kisobanura Bibiliya kikubwira ibyo biri muri Bibiliya atari byo harimo imvugo ya Satani muri Bibiliya ibyo urabyemera ninde se wabwiye Adamu ngo nurya amatunda ntupfa siko so se imvugo ntibiri muri Bibiliya se iyo mvugo ni yande ni yema ni wumva Bibiliya irimo imvugo ya Satani irimo imvugo y'umuntu None byatewe n'iki kandi yarahumetswe n'Imana. None byose ukabifata ngo byavuzwe nande? N'Imana. Yoo. Mvuko nto muri bicucu. Ukafata Bibiliya ngo ikiri muri ubu abapatoro banyigishije. Barambwiraga ngo ikiri muri Bibiliya cyose cyavuzwe nande? N'Imana. N'Imana basha. Ubu siko nkivuga. Ubu siko nkivuga. None rero ubu ibyo mwaje kumbaza nibyo yigo zisenyuka zari zasenyuka se mbwira idini zidasenyuka mbwira igihugu zidasenyuka igihugu cyo ntacyo ahubwo icyo twababazaga paste niki nibura societe yakora kugira ngo ingo zitazasenyuka ni kuko Adamu yakoze ishyano abyara abakora ishyano Yesu yazanywe no gukiza abo bantu Adamu yoretse koretswe na Adamu Yesu yaje kudukiza ngo amaherezo nayahe kuyoboka Yesu Yesu ya byumve Adamu yaratoretse murabyumva uwo dukomokaho Yesu yaje kudukiza aba Adamu yatujyanye abantu babiri nakosa abantu Yesu ni Imana Adamu ni umuntu waremwe akora ishyano Imana ntiyamureka iramusanga ese niba mwaracukumbiye ziriya mbuto yariye ntizihe ni amatunda y'igiti icyo giti si nkizi ariko yariye amatunda y'igiti wimbaza icyo giti cyari cyo ni igiti niba ari umuvumu niba ari igitoki niba ari ipapayi ntumbaze ariko yariye icy'Imana yamubujije Kwa na wafuga kwa urugo rubuto utabaho ngo hongo ngaribyo bakoze ku mubiri wabo. Abisoma hehe na abira kwa habona. Rero babajije. Babaza aho babisoma. Hubwo baravuga ngo Adamu yasambanye ngo Eva yasambanye n'inzoka. Inzoka ryamana n'umuntu ushaka kumwa bayebutse. Inzoka igira imboro. Umuyizi. Inzoka igira igituba.
nukuba ntago bishoboka ari kumva kandi mwa kandi byo mwara bifashe oh rega nago twabihaye ariko ariko mwabaye muti nimuze mpa cyane muri bibiliya igitabo cy'umuremyi umuremyi wawe sha waremye Adamu ntiyareka Adamu aza gukiza Adamu n'urubyaro rwe nimuze mpa cyane kuri uwo nguwo utaretse Adamu yego nimva Imana uko ari Imana ishuri riba hehe riba hariya kuri Iraq kuri ku itariki ya dimanche itangira ukwezi na dimanche ya gatatu y'ukwezi tutangira saa tatu mu gitondo tukageza saa saba uwari we wese nta dini nta kwishyura nta kwishyura mbi amafaranga se yari koze se mbwira idini itakura ufaranga yanjye ntabwo nzakwaka ndakwigishije ubwo ni idini ryawe rishyura gutangiza cyangwa ni idini ni bibiliya si cyanjye ndigisha bibiliya igitabo cyanjye cy'Imana sibyampise no untangije idini yanjye ejo bundi yabikoresha no kuruta abagatulika abagatulika ni bo bakora amashyano si yaba icyahazwe n'abantu ngira ngo amadini y'inzaduka niyo akora ishyano ubushatse ntarema idini kandi nkagira abayoboke benshi cyane harabura iki hari sinshaka ndi Imana se ku Imana ariyo yaremye umuntu ndi umuntu wigisha abantu b'Imana kuki wagiye mu badive pasteur ntuge mu kwidini ikomoka ku ntumwe nahuye n'umutive ku mutive nakundi none igicucu cyahuye ni igicucu nitaba igicucu ngo kuko nagiye nawe nturi umugaturika wahuye n'umugaturika ubu mugashika uhuye n'umwisilamu ubu mwisilamu ngo kuko twagize choice yacu ntabwo twahisemo gatulika ikomoka ku ntumwa pasiteri intumwa yihese intumwa cumi n'ebyiri za Yesu sinduwe intumwa wa Yesu nduwe Imana sinduwe intumwa kipfane intumwa zawe mbeza kiruwaza muntu ajya kubuha intumwa sha intumwa sa zaremwe n'Imana ko zabyawe zaravutse intumwa zabyawe n'abantu ariko Adamu yaremwe n'Imana ariko Yesu ajya kuva ku isi aribyo yasize azibwiye ngira ngo urabyibuka urabeshye ko biva muri bibiliya ko nakubwiye ko bibiliya irimo inyito y'Imana niyo shitani oya byumve inyito y'Imana inyito y'Imana ivuga nk'umuntu niyo ya kabiri ibyageze aho Imana ivuga nkande nk'umuntu none se nutavuga nk'igicucu uzakigisha ute ngo none iki Imana yasabwaga imvugo Imana yavugaga nk'Imana uwo yaremye ntiyavuga nk'Imana Imana kugira ngo ize kumwigisha iza ivuga nka we harimo imvugo ya Satani harimo imvugo y'umuntu inyuto enye nka kwigisha ukamenya uti iyi ni iy'Imana iyi ni iy'Imana ivuga nk'umuntu ukayivugunya iyi ni ya Satani iyi ni iy'umuntu ukamenya ibisigaye muri yo muri bibiliya bivuzwe n'Imana ukabijonjora nk'uko ujya kurambagiza umukobwa sha bataka akagakobwa karasinda ukakareka aka karasambana ukakareka aka karibu ukakareka ukazishuka ukazagera kuzi kubikora akabihisha uzabona he utabikora kandi nawe ubikora none umuntu ashobora kuba ari mubi pasite umuntu ashobora kuba ari mubi ni igikeri umuntu yananiye Imana none ukaba umushakaho kuba umuntu wananiye umuremyi we ariko umuremyi ntiyamureka aza kumwihanganira no kumwigisha umuntu abayuda bitwaga ubwoko bw'Imana Yesu aje kubigisha baramufata ngo ntabambwe aje kubigisha bibiliya aje kubakiza ngo aba bakirito ba none aje kubakiza bati ntabambwe ura Imana irabambwa ntibambwa sha
umuremyi wa waba none ntabwo yabambwe ntabwo yapfuye ngo imana ntipfa hapfuye wa mubiri wosha nuko ese byo nyibyo ubukwiriye kuza nkabikwigisha uko byagenze cyumweru cyambere tuzaza muzaze mwiyumvire mwiyumvire bi kandi rose ntabwo mvuga nka babandi bavuga reka da turaganira abantu bakavuga ndakavuga uko abitekereza ubihakana akabihakana akavuga impamvu ndakavuga ibitekerezo bye ntabwo mbabwira ngo amina haleluya ngo mukome mu mashye mutahe no turaganira kuko nabantu n'umuntu ndaganira n'abantu bazi cyiza n'ikibi nkababwira insinzi yo gutsinda ikibi tukayihurira muri bibiliya none rero ubu ngubu ibi mukora ni ukugira ngo muramuke ntakundi kompanyi yahimbye iyi radiyo mukoraho yashaka kukwibaho kandi igomba kugira abakozi abo bakozi kabahemba nayo ikabona amafaranga nibyo tugashaka uko turya aho turara bigashira tugapfa tukabyara abandi nabo bakagira muri ibyo nabo bagapfa bigapfa bikabyara bigapfa bikabyara bijya mu gitaka uyu ntabwo yaba perezida waba perezida ashaka ukagendera mu modoka ya miliyoni eshanu sha kariya kantu sha ugatura mu biryo ngo sha ntujye inyarutare sindiwe muntu uze sha ariko yesu yasindiye inyarutarama nkareba inyarutarama yo mu ijoro sha sindebe hariya yego ni ukuri sha yesu yangejeje kuri inyarutarama yo mu ijoro iriya nkayireba bure nkahareba ntiyaba ari inyarutarama muri bure se ntazapfa akayisiga iriya nzu y'inyarutarama azayisigaho bazigira abana nabo bakazayisigira abana cyangwa igatezwa ngo ayisigira abana be ashaka muri abana ntimubizi ni bene musinga ubu ngubu bari mu butegetsi ubu ibe ni musenga abangahe bari mu butegetsi iki kibazo kisubiza kiragoye ngaho mbwira sha ni bene rw'ubusisi bari mu butegetsi bangahe bene kayondo bene nturo bene rwabutogo ibyo nabyo mujya mubitekereza mu nkotanyi harimo bene abategekaga u Rwanda hari akarimo ubuze ko ndi pasitoro nkabashaje abana bangiye ko atari abapasitoro ubwo banze kubijyamo babyanze bate umuntu wese ku giti cye sha ubasha kuba uri umujura rubebe warisha abantu warakoze jenoside umwana wawe akaba pasitoro ukunda imana ujyana abantu mu ijuru ku giti cye ntibigendera kuri soda nyine umuntu ku giti cye nawe ku giti cyawe iby'imana ni umuntu ku giti cye ntabwo nagira yesu ngo abana banjye otomatikari nabo bagire yesu ntibishoboka ntabwo nabura yesu ngo abana banjye babure yesu ni umuntu wihitiramo ku giti cye reka dushimire muzehe ndetse ikiganiro kitari kigufi tugiranye yababwiye byinshi yababwiye uburyo bibiliya irimo imvugo enye yazisobanuye cyane yababwiye n'iryo shuri nyine rya bibiliya afite yigishirizamo abantu ku buntu ntabwo yishyuza twizere neza ko muzamuyoboka ababyifuza bose ariko igikomeye mbabwiye nk'uko uri umuntu utari inka adamu aremwa yahumekewe mu bwonko bwe mufate ibyo bintu bine anyuranya n'ibindi biremwa byose intare ntibifite inzovu ntibifite inka ntibifite ikinyugunyugu ntikibifite no ikinyogote ntikibifite
yahumekeye ububasha bwo kumenya, ububasha bwo gutekereza, ububasha bwo guhitamo umudendezo utavogerwa. Nawe rero uri mwene Adamu uvuka byarononekaye kubera kamere mbi icyaha Adamu yakoze. Yesu yaje kubigorora akagusanga akakugorora, ukongera kumenya, ugatekereza, ukamenya guhitamo icyiza cyangwa ugahitamo ikibi mu mudendezo utavogerwa. Ibyo Yesu yaje kubiha umuntu wese ku buntu. Umuntu akaba ari we wihitiramo, umugore akihitiramo, n'umugabo akihitiramo ku giti cye, umubyeyi akihitiramo, umwana akihitiramo akuze. Icyo ni cyo kumvisha umuntu ko ari umuntu. None rero ikibabaje, tuvuka turi ibirema tuzira Adamu dukomokaho n'ababyeyi bacu, ariko inkuru nziza Yesu yazanywe no kugorora ibyagoramyishe bigoretswe na Adamu. Kandi ntabwo Adamu yabwiye Imana ngo imureme, n'Imana yabyigiriye ubwayo. Mumva icyo mukwiriye gutahana. Niko n'uyu munsi izika kuremurura wayemerera ukaba umuntu muzima ku giti cyawe. Si idini, kandi biri muri Bibiliya niho tubona iryo shuri. Iryo shuri rero abapayitoro ntibaryigisha, ahubwo barigisha abantu ngo bajye mu ijuru ngo batsinde gukora icyaha. Iyo ugiye muri iryo shuri rikwigisha uko uba umuntu, ukongera kuba nka Adamu ataragoma akirema, nawe ukitwa kuvutse bwa kabiri, naho ubundi wavukanye kamere mbi ukavukana kamere nziza ituma umenya ikibi ukamenya n'insinzi yacyo. Wasenyaga urugo rwawe wakira Yesu, yo umugabo wawe akagucira mu maso uti buki bwanjye se bigenze bite, ugateka ibyo kurya neza, ugakozamo agatoki ukumva uti sawa umugabo, umugabo aranshima, umugabo urimo Satani akaza akabirya kandi bimuryoheye akabigucira mu maso bikakotsa, uti buki bwanjye se bite, uti mbabarira sinzi uko byagenze. Ukiruka ukajya mu gikoni ukagira utya, ni bya bindi umuzaniye, burya abagabo turi ibisambo kikabirya. Ubu se ko ibingibi bitetse neza wari wabaye ute? Kandi ni bya bindi ikigabo ni igisambo burya, ugakiza ikigabo cyawe umva wakiriye Yesu ko akiza ikigabo kikasubira ku kazi kigusoma, kandi ubundi cyari cyaje kigucira mu maso kikuka inabi. Umva rero wakiriye Yesu. Yesu yakijije umugore we, umugore arabyihanganira akiza umugabo we. Ugateka nabi wigendereye ukabishiririza, umugabo akaza akabirya, wakiriye Yesu. Ati aho wabereye ngaha wateka kandi yabiriye bimunanira bibishye, atahote wampa tuwatetse ikigore kitiyegeye. Uyu mugabo ndamugira nti abyise byiza binuka. Uze si uburyarya? Oya, si uburyarya ni ukwihanganira ibi bisha. Si uburyarya iyo wagize Yesu baramubamba, babamba wa mubiri we, Imana ntibambwa. Ati Imana ubababarire kuko batazi icyo bakora, kandi babambye umubiri we ariko Imana ntibambwa, babambye umubiri we ntibabambye ubumana bwe. Nuko none rero icyo mukwiriye gutahana, ibi mukora ni ngombwa kubikora. Mutabikoze se wabahute. Aka ni akazi ukora, ntukavaho uzashaka, kandi ntukabura ufata isuku uhinge, ariko ntuzapfa ubeho
ariko icyo nkubwiye mwashakaga ko u Rwanda rugira abagore badasenya ingo rugira abagabo badasenya ingo kibishoboka twandujwe na Adamu ariko inkuru nziza Yesu yaje kudukiza ubwo bwandu tukaba abantu bakakwanga ukabakunda bakaguhiga ukabifuriza imigisha y'Imana tukenye abanyarwanda bemeye kwakira Yesu bakakwicura abantu weho wabona bagiye kumwica si wowe umwica ukagenda uti ndashaka kumugura ndashaka icyo mwamucaga mu kimbwire ngitangi kandi yarakwiciye so na nyoko uwo muntu wamubona he ngibyo rero ibyo nigisha muri Bibiliya tuba umunyarwanda mwiza uba mwene Imana tuba umunyarwanda mwiza uba mwene Imana none rero abana banjye mbabwire ibi murakora kugira ngo mubeho nanjye mfite abana banjye barakora kugira ngo bambesheho singikora ariko bambeshaho se bate ibyo bibye aho bakora harya ibyibano ntagira nti mbese turimo ariko ho ntiwibe mbifuriza ko baba nkanjye tukibera batinde ariko abatindi ba Yesu tukarara mu kazu kabi ariko tuzajya mu kazu ko mu ijuru ntidushake Nyarutarama y'i Kigali tugashaka Nyarutarama yo mu ijuru icyo ni cyo kintu nabyo ibindi ibyo dukora turabikora turi mu isi muri Amerika ni kimwe namwe abasore bo muri Amerika ni kimwe namwe abo muri Rusiya dore Rusiya ejo bundi yahamagaye abatware baba b'Afurika ubu Amerika umutima uradiha bati abashayina bari batumereye nabi none abarusiya nabo bahamagaye Afurika turajya hehe y'imibereho y'isi w'Amerika irahinda umushyitsi ubwongereza burahinda umushyitsi ba kapitalisti uba kapitaliti barwanaga n'uburusiya n'ubucayina none umurusiya nawe yahimbye amayeri bari baramunesheje yarapfuye none yahamagaye Afurika narabibonye ubungubu rero isi isi ubu sirahinda umushyitsi Amerika bafite ibintu byose ariko ubu batawe umutwe abashayina bati twari twihariye Afurika none abarusiya bajemo niyo si pasteur reka tugushimire ku kiganiro twagiranye nuko rero yego none rero iki kiganiro nyakiganiro Adamu yadukozeho ariko Yesu yaje kudukiza ikibi ingaruka y'ibyabaye kuri Adamu abyokoza urubyaro rwe ariko inkuru nziza Yesu yaje kudukiza Yesu rero amenyekanira muri Bibiliya abanyamadini ntibakigisha Bibiliya barigisha ibiri mu nyungu zabo gusa inyungu ejo bundi nabonye idini ejo berekana ukuntu bagiye kujya kureba aho Yesu yabaye mu bihugu by'iburasirazuba ya bari ku mirongo biyereka ngo baraza kureba imfa ya Yesu aracyari mu mfa se ngo barajya kureba Yorudani aho Yesu yabatirijwe nacyo yamaze guhindura Yorudani ntikimeze nk'icyo gihe ubwo barajya kureba aho yasengera ubwo barajya kureba aho yabambwe bari mu matongo nge nifitiye Bibiliya ibimbwira uko byari bimeze ejo Yesu akanjyana mu ijuru aho yagiye nabo barajya mu matongo kandi baratanga amafaranga ishyano ryose abadivantiti ubu nabo batangiye gahunda yo kujyayo baraza barambwira batuba pastor uri umusaza ntugire amafaranga turayakurihirira ariko tujye kureba aho Yesu yabaye narababwiye ntizabasubiza sinzajyayo njye mu matongo sha nifitiye Yesu mu bwonko bwanjye ndamwifitiye muri bibiri nibereye reka da ni mu matongo
urashaka kujya mu kiyo vuke abakiresha cyarashenwe kiyo vuye abakire iracyariho ubiriho ni yabaki ibambaze ntubaze se inyubako zaho ziracyariho se ziragenda zihindurwa hashyirwamo icyashya ziragenda zihindurwa zarashenwe ntabwo zirahindurwa barashenye ntibahindura natiriye ejo zizasenyuka ibyo urabizi itazasenyuka ni ya Yesu ingoma izahora witeka amina iyo niyo nshaka ko mugeraho sha nyarutaramo izasenyuka yubatswe n'abantu kandi abantu basubira mu gitaka kandi ingoma y'ijuru ihoraho Yesu ntakiri mu barasaza bakwagati ntakiri mumva ntiyaje gutura hariya yaraje arangije muri bo mwese asubira mu ijuru abamukunda nabo agiye kubajyana mu ijuru yego tukava i Kigali ubuze ko natashye mu Rwanda ndi wacu Nyanza ko ndi Kigali Kigali zo ni wacu ariko namwe ngo twaratashye ndi wacu wacu ni Nyanza Kigali mu murwa murwa Pase reka tugushimire reka tugushimire reka tugereza ho none rero icyo nababwiraga ni igituma ingo zisenyuka ni igituma abantu bananirana ubuse Kagame abanyarwanda ntibamuteye ibibazo baramunaniye ntibamunaniye kandi yarahagarutse genocide sha agahagarika ikintu cyananiye runi ariko none nawe abanyarwanda uzi uzi ruswa ruswa ntiyaciye ibintu mu Rwanda umuntu agahabwa amafaranga yo kujya kugura imiti y'abarwayi miliyoni na miliyoni akagenda akayishyura kuri konti ye mu Burayi kandi afite igihembo miliyoni na miliyoni urumva umuntu ushaka wowe se baguhaye uwo mwanya arahera kutaye arya ubinzara ya umugongo wafatanye n'inda yazana imodoka agapakira ushaka imodoka 80 miliyoni kandi imodoka y'ibihumbi icumi akabwatira ko ibihumbi icumi kagutwara sha kari mu mahoro katari mu bwoba none rero nuko shaho mbabwiye ibyo mpamfa sabye ndabibabwiye kandi turagushimiye cyane yuko nimukomeze mutyo none rero mwambazaga ikibazo kwemera Yesu nibwo ingo z'u Rwanda zizaba amahoro bemeye icyo n'abantu akamenya ko iki ari uguhemukira umugabo we akamenya kiko ari uguhemukira umugore we arabizi buryo umugore agirira umugabo ntabwo azi azi icyo akora umugabo agirira umugore ntabwo azi icyo akora ubu namwe murakora uzi ko ukora umurimo wawe neza cyangwa ukora nabi ibyago rero mufite ubu murakorana aba nibiba uko ari batatu we ntiwibe bazakwica ngo utazabavamo urumva urumva kubana n'abiyisi kandi nta kindi baguhoye ntiwabaye kubise ngo utazabavamo ariko kugira ngo ubeho ibantu abo muhuze ntacyo bazagutwara igihugu kandi kijye mbere igihugu cy'ibisambo reka tugushimire cyane wakoze kubwiye ikiganiro ibyo mu byanyi ibyo ngibyo mukore mushakasha ucyumweru tuzaza cyakiri cyo cyumweru rwose sha saa tatu ariko iki cyumweru ntabwo ari icya mbere kiracyari ni cy'umuganda kandi kiracyarimo ukwa cumi ikindi umunsi wa November wa mbere icyumweru cya mbere umunsi wacyo reka rero mbasabire ku Mana Mana igira neza turagushimye aba bana baje bafite umugambi kandi uri umugambi mwiza gutuma ingo zidasenyuka no kwakira Yesu ariko abantu ntibemera kumwakira utakiriye Yesu rero amashengesho ibyo bakora byose ntibizabuze ingo gusenyuka kwiyiriza ubusa kurira kuboroga reka da kereka kwemera kwakira Yesu
akabakeza kamere mbi twakojwe na Adamu dukomokaho bikaburuherekane mu babyeyi bacu uduhe kumenya inkuru nziza Yesu yaje kudukiza ingaruka mbi uduhe kumwakira azatujyana aho agiye kudutegurira mu izina rya Yesu amen. Cheetah Magic.